Nanjye rero mara kumuhereza iriya sombe, najyaga numva bavuga ngo isombe y'igicucu, isombe y'igicucu, ngo umugabo umwizirikira ku ngutiya, ngo umugabo ngo umukura hehe, nkagira ngo ni amagambo. Rero ndagiye rero mbamufatiye agasombe bita gutwi kumwe. Gutwi kumwe. Hari ukuntu rero ugenda ukagatega hano mu maguru abiri, mo hano, warangiza ugasa ugakozaho ubundi kugira ngo ujya wumva isusa kumwe ribaba, uraza ukababaho. Rero narabikoze, ndangije mpita ngenda nkanaga muri ya sombe. Urumva iyo wibabishijeho n'ubundi ni nk'uko kagukora ku mubiri, ariko hakaba ibanga. Ibikoze ku mubiri ariko ku wundi mubiri bayita rukurikira izindi, rino banga riba amahanga. Noneho nanjye ndagafata. Uragafata. Nkafashe mba nkashyizemo. Yego. So kugashyiramo rero umugabo mbona ku munsi wa mbere ajya avuga ngo tujye guhinga, akambwira ngo ngiye gutema ibiti. Nambwira ngo tujye gutema ibiti, akambwira ngo ngiye guhinga, ngo ngiye gufumbirira insina, ngo ngiye kugira nte, ngo ngiye gutirurira inka. Yari imbere yuko nkakoza. Noneho rero nyuma hashize nk'iminsi oya ugitandaraza ukagakoza aho byagenze. Nibyo ngiye kukubwira. Oya ntukavuga nkoraho. Nise ngufata banzufasha. Wenda gutya. Hanyuma rero umugabo ntangira kubona atangiye kujya mu gitondo, asa nk'umuntu ushaka, ariko nanjye kuko narinze ibanga naramubanaga.